imari ni iyi ngiyi none turi nyabagendwa ni satire ubona ko ari inzu yo kubamo ariko kuba banashyiramo na business y'ubucuruzi ni ahangaha aha ni mu gikari twese turi ni inzu ubona ko iri ahantu rwose washyira business bikaba byagenda urabona ko hari satire y'ubucuruzi inzu ni iyi ngiyi igipangu cyayo ni iki ifite imiryango ibiri iyi ni jaride yayo uko ingana umuhanda nawo ukaba